Nshuti bavandimwe mwe turi kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo amuherereye mwese turavuza ngo murakaze Imana ibamugisha. Nanone mu isomo ryacu dukomeje ry'ubuhanuzi bwa Daniyeli, kuko mu gice cy'ubushize cyumwe no sura ya karindwi ya Daniyeli twizemo inyamaswa zitatu, dusiga inyamaswa imwe. Uyu munsi rero kabangira ngo twige kuri ino nyamaswa ya kane, iyo nyamaswa ya nyuma muri no sura ya karindwi mu nyamaswa Daniyeli yeretswe. Tutarakomeza rero, reka dusenge Imana kugira ngo dukomeze. Uhoraho nyir'ibihe, mwami w'amahoro, muremyi w'ijuru n'isi, turagushimiye kuba umugoroba mwiza nk'uyu twongeye kuza imbere yawe ngo twige ijambo ryawe. Umwuka w'ubwenge uturuka muri Yesu Kristo ubane natwe. Imbaraga z'umwuka wera zidushoboze kwigisha iri somo abaryumva bose. Mana, igira icyo ribungura mu buzima bwa Gikristo no mu gusobanukirwa bino byanditswe. Amahoro ya Yesu Kristo abane natwe. Mu izina ryawe twize kubikoze, amen. Nshuti bavandimwe, kuko nari maze kubivuga ubushize, twatangije ino sura ya karindwi tuvugamo inyamaswa zitatu, dusigaza inyamaswa ine. Inyamaswa ya kane ariyo yitwa inyamaswa itamenyekana. Kubwo rero kambansome Bibiliya kugira ngo dukomerezeho. Nanone ndasubira muho nasomye mbere, ariko noneho nje gusoma inyamaswa ya kane. Ni igice cya karindwi guhera ku murongo wa mbere ndageza ku murongo wa kabiri, hanyuma nje gusoma n'umurongo wa karindwi ngeze ku murongo wa munani. Harabuze mu mwaka wa mbere wo ku ngoma ya Belteshazari umwami wa Babuloni, Daniyeli yarose inzozi maze abona ibyo yeretswe ari ku buriri bwe, ahera ko yandika ibyo yarose, arobanuramo ingingo zabyo zikomeye. Nuko Daniyeli aravuga ati, mujye neretswe nijoro nagiye kubona mbona imiyaga ine yo mu ijuru yubukira mu nyanja nini. Muri iyo nyanja havamo inyamaswa nini enye zidasanzwe, zidasangiye ubwoko. Dusome umurongo wa karindwi. Hanyuma y'ibyo nitegereje mu byo neretswe nijoro, mbona inyamaswa ya kane iteye ubwoba, inyamaboko n'imbaraga nyinshi cyane. Yari ifite imikaka minini y'ibyuma iconshomera ibintu irabimenagura, ibisigaye ibisiribangisha amajanja yayo. Ariko yari ifite itandukaniro n'izindi nyamaswa zose zayibajirije, kandi yari ifite amahembe cumi. Nitegereje ayo mahembe, mbona muri yo hameze irindi hembe ritoya. Imbere yaryo hakurwa amahembe atatu mu yandi asanzwe, kandi kuri iryo hembe mbonaho amaso asa n'ay'umuntu n'akanwa kavuga ibikomeye, amen. Twavuze ko muri no sura ya karindwi Daniyeli yayeretswemo ibintu bikomeye. Nanone hari ku ngoma ya Belteshazari mu mwaka wa mbere w'ubutegetsi bwa Belteshazari. Belteshazari amaze kugera ku butegetsi mu mwaka wa mbere wo gutwara, nibwo Daniyeli ngo yaryamye ngo ari mu buriri bwe
iwe mu rugo ngo aryanye ngo yikubona ngo abona imiyaga ine ngo ivuye mu ijuru ngo irahubuka ije mu munyanja nini cyane wagiye kubona nyuma ya miyaga yinjiye mu nyanja ngo aza kubona hatubutsemo inyamaswa zine ya mbere twarayivuze yari ntari ifite amababa twarayivuze mu gice twatambutse uko iyo ntari yari imeze n'impamvu yayo ariko mu ncamake yari kuvuga umugambi wa Nebukadinezari inyamaswa ya kabiri aza kubona kandi hinuse idubu ikitse urubavu ifite n'imbavu zitatu mu kanwa ibyo nabyo twabisobanuye twavuze ko ari ubwami bw'abamedi n'abaperesi agiye kubona abona inyamaswa ya gatatu yari ingwe ifite amababa n'imitwe ine yagurukaga cyane idakoze ibirenge hasi twarabisobanuye nanone byavugaga ubwami bw'abayunani bwari buyobowe na Alexandre le Grand n'abajenerali bane binjanye na bushamba barimo Selmakusi na Lysimakusi Cassander na Ptolemy nyamaswa ya kane rero niyitugezeho hano ku murongo wa karindwi aravuga ngo agiye kubona ngo abona inyamaswa ngo y'inyamaboko kandi ngo inyamaswa y'inyembaraga ngo iva mu nyanja ngo igenda ngo isiribanga ibintu byose ngo ibisiribangisha amajanja ibindi ngo ibiconcomere nyuma yarwo mwoye kwitegereza abona ari gufite amahembe icumi muri amahembe icumi ngo ayitegereje ngo abona hakuweho amahembe atatu amahembe icumi yaravuze ni aya ngaya ngo ayo mahembe icumi amaze kuyabona ngo ayitegereje abona muri amahembe icumi hakuwemo ngo amahembe atatu muri amahembe atatu yakuweho ngo abona hamezemo ihembe rimwe bisubira mu kibanza cy'ano amahembe atatu ngo ariko ngo yitegereje iryo hembe ryameze muri aya tatu yakuweho ngo abona ngo rifite akanwa k'umuntu kandi ngo rivuga ibikomeye ahandi aravuga ngo kavuga ngo akanwa kavuga mu byo kavuga ibyo gutuka Imana ndizera ko turi kumwe tujyane gahurugira mbabwire ino nyamaswa ino nyamaswa rero bila yavuze ngo yaje yayiconcomera ikiva mu nyanja kubera imbaraga zayo ngo ni ugukomera kwayo ngo yari kwigenda iconcomera yari ifite imikaka wigenda iconcomera ibintu byose uku guconcomera n'imbaraga ziri mu menyo yayo gusingira ikintu ikabira gikanjirira kimize ziri mu sobanuro z'imbaraga z'amenyo y'ino nyamaswa ndi buze kugarukaho nanone gusiribanga nanone bimbwa isobanuro kiri janja ry'ino nyamaswa arizo nzara zayo nazo ndi buze kuzigarukaho ngaruke kwanza hari nyuma gatoya isura ya kabiri mu gishushanyo cya Nebukadinezari twasanze ngo amaguru n'igice cy'ibirenge ngo ari igice cy'ibumba n'igice cy'icyuma igice cy'icyuma twasobanuye tuvuga ko ari ubwami bw'abaroma ariko Daniyeli kuyerekwa ubwami bw'abaroma ndabibusa ko kino gitabo iyerekwa rya Daniyeli ni iyerekwa rishingiye mu mwami y'abanyamahanga intwaro z'abanyamahanga ubutegetsi bw'abanyamahanga uburama rero nibwo busobanura kiriya cyuma kiri hariya mu kuguru hariya igice cy'icyuma n'igice cy'ibumba nababwiye ko Roma mu gice cyashize Roma yari igabuyemo yari irimo yari imugabuye mu bice bibiri
hari ho Roma y'iburasirazuba n'iburengerazuba iburengerazuba ari yari ifite umurwa mukuru wa Roma iburasirazuba yari ifite kapitale yayo yitwaga Constantinople iyo zari Roma zibiri zino za Roma niyo yitwa Roma imwe hano ku gice cy'icumba bwari ubwami bw'aba Roma nico cyasobanuraga diriya bumba diriya bumba ryayo rero divanse n'icumba byasobanuraga integeke z'ubwami bw'aba Roma nanone cyangwa se ubwami bw'abana b'abantu ni integenkeya z'ubwami bw'aba Roma bwari buvanze n'icuma ari bwo gukomera k'ubwami icuma kitazapfa kubora ndaza kubabwira uburyo iki cyuma kikiriho nanone kandi kuri kino gishushanyo cy'umusoro wa kabiri cyari gifite amano amano icumi ano mano icumi nanone ntiyagereranywa n'ano mahembe icumi yo kuri ino nyamaswa yo mu isura ya karindwi uko niko bigenda bisa niko bisobanura kimwe ngaruke rero mu guconcomera ano menyo yino nyamaswa yari kwasobanura nubwo uburoma buzoshira imbaraga nubwo icyuma kizoshira nubwo ibumba ari yo ntekeya z'uburoma zizaba ubwami bw'uburoma bugatakaza ku isanse bugatakaza imbaraga mu buryo bugaragara ariko uburoma buzokomeza gutegeke mu rwihisho buzokomeza gutegeka isi kwa uficho mwene magambo buzakomeza buconcomere buzaguma burya imbaraga z'ibindi bihugu ariko gikonsirimenti mu buryo bw'ibanga nicyo gisobanura gucuncumira ibikomeye kigafata ibindi ni ugufata ibihugu n'ibihugu amasisiteme n'amaleta y'isi zose akaja mu buroma buroma bukayafata bakaba ari gumya cuncumira bukayibikamo sivuga byinshi aho murumvishe cyane uku kugenda bisiribanga ano mano yayo yari kongereranywa nanone n'ubwami hariyo no mu isura ya kane umwami Nebukadinezari ari mu ishamba akarisha nk'inka agatondwaho n'ikime ngo akagira inzara nk'izikizu nanone nyuma yamagaruka mu bwami ariko bivuye kuri cya giti yarose abona gitema kigakurwaho ngo ariko nyuma ikaza gushimuka ariko kujanwa mu ishyamba kwa Nebukadinezari no kongeragaruka mu bwami agahabwa imbaraga n'igikundiro n'agahimbaza Imana niko nino nyamaswa gusiribanga kwayo kuzaba gukomeye ubu bwami bw'uburoma bugashyira imbaraga bingana cyangwa se bisa no kujanwa kwa Nebukadinezari mu ishyamba nyuma y'ibihe birindwi cyangwa y'imyaka irindwi akagaruka mu bwami agahabwa imbaraga niko bizamera no ku buroma gusa nk'aho bushizeho butagifite imbaraga ariko nyuma za nzara zayo zishinze imizi mu bwami bimeze nka cya gishyitsi cyo kuri Nebukadinezari nanone buzongera kandi busubizwe mu icyuma cyongere kigarurwa imbaraga bwongere kandi butegeke bwongere kandi bugarurirwa imbaraga zo gutegeka muri icyo gihe ino nyamaswa rero iyo amahembe icumi yerekana ibihugu icumi ibihugu icumi teoloji zimwe zivuga ko ni ibihugu byabayeho muri icyo gihe byabayeho mbere y'ubu buhanuzi buke mbese mu gihe cy'uburoma ibihugu byakomeye icyo gihe izindi zikavuga ko ari ibihugu bizakomera nyuma y'ibi bihugu biri mu buroma byari bitegetswe n'uburoma nyuma y'ibihugu zategetswe n'uburoma none bizakurikira ibindi icumi izindi teoloji zikavuga ko ariyo mahembe icumi y'ino nyamaswa gukurwaho amahembe atatu ni ugutsindwa kw'ibihugu bitatu bino bihugu bitatu bizatsindwa ngo nimara gutsindwa bitsindwe bitewe n'igihugu kimwe icyo gihugu kize kwima
muri kiza kwifatanya n'ibindi bihugu bizabisigaye birindwi ngo byongere bihugu umunani ariko kino y'uguca umunani kizakomokamo umuntu ngo uzavuga ibikomeye kandi ngo azavuga ibintu byo gutuka Imana. Uwo muntu rero uzakomoka niwe hembe yabonye ngo rifite akanwa nk'ak'umuntu kandi ngo rikavuga ibyo gutuka Imana. Uwo rero niwe Antikristo uzaba utangiye gukora ku mugaragaro, azavuga atangariza isi asitse n'ibihugu bitatu bikomeye namara bitegeke, namara kubitegeka avuga amagambo, avuge ko ari we Mana, avuge ko ari we Masiya, atangire gutegekesha amagambo akomeye yiwe kandi akarishe. Ubwo bino bihugu bindi zose bizaba biri mu bubasha bwiwe. Ibi bihugu bindi bizaba bisigaye ko ari birindwi, n'ikiwega kiyongeremo cya tsinze bitatu, noneho bizaba zose ari nk'icumi, ariko bitatu bizoba biri mu bubasha bwiwe. Noneho na bino bindi byose nabyo bizakurikira cyangwa se bizaje kugirwa impact n'amagambo akomeye azava mu kanwa k'uyu mugabo ariwe Himi. Ngibi rero ibyino nyamaswa muza musoma ariko ntimwumve, ntimusobanukirwe. Nshuti bavandimwe, noneho niba igitabo cya Daniyeli kitageze utageze cyumva, ongera gisubiremo ukurikiza inyigisho dutanze, noneho uzasoma urusheho kumva no wishurwa ibikomeye. Ndangije mbabwiye ngo amahembe icumi y'ino nyamaswa ni amahembe icumi akomeye. Amahembe atatu azakurwaho ni ibihugu bizatsindwa bitatu. Ihembe rimwe rizaja mu cyimbo cya tatu ni igihugu kizatsinda bino bitatu, kikavukamo umugabo uzavuga ibikomeye n'ibyo gutuka Imana, ariko kanwa yabonye k'iryo hembe. Hanuma amenyo yayo mbabwiye ko kugeza magingo aya akihaye akora ni ubutegetsi bwa Roma mu isi, ariko muri siyasa muri ufico. Amajanja yayo cyangwa inzara zayo mbabwiye ko ubu Roma buzongera bugashimuka ka kwa kundi ubwami bwa Nebukadinezari nyuma yo kuva mu ishyamba kuri Jaginga yagarutse mu butegetsi kongera agategeka, niko nabwo buzagarurirwa bukongera bugategeka muri ibi bihugu icumi. Uburoma buzoba buri mu gihe cyazambaraga zazo kandi kugarukira kugarurirwa. Simbabwiye ko arimo azakomoka uno mugabo, munumve neza, mbabwiye gusa ko uburoma buzagarurirwa imbaraga zabo bwo gutegeka, kuko mbere bwari butegetsi, kuko n'ubu butegetsi muri buficu. Igishitsi cyabo nubwo ari igishitsi ariko kizoshibuka. Nyuma yabwo rero mu gishushanyo cy'isura ya kabiri havuga ngo ibuye rimanuka riza ririmuwe n'amaboko atari ay'umuntu ngo rimenagura cya gishushanyo ngo ubwami burakura. Niko byagenze nyuma y'ubwami, nyuma yo kwima k'ubwami bw'u Roma. Tuzabivuga mu isura y'umunani turebe uko Abaroma bahawe ubwami, aho ubwami bw'Abaroma bwavuye. Tuzabiziga mu isura y'umunani, ariko nanone nyuma yo kubujamo, nyuma y'imyaka runaka tuzavuga mu isura y'umunani, nibwo u Roma iri buye ryamanutse riva mu ijuru rikubitagura amami yose. Niwe kumukubuka kwa Yesu Kristo, ubwami bw'Imana bwazanywe na Kristo mu isi bwabashije gukubita gukuraho ubutware bw'amami yose nubwo ariho, ariko ari handa y'ubwami bw'Imana. Ubwami bwa Kristo kugeza magingo aya buratwaye, kuko itorero ryagize impact nini ku isi mu buryo amami yose ibihugu bikomeye by'isi byagiye bisanga muri sisiteme y'abakristo. Kipindi cya kanisa, itorero ryigeze kuinfluensa amami were ku mwami w'u Roma tuziga, were ku mwami Constantine w'u Roma. Nibwo itorero ryinjiye, nibwo ubwami bwa Kristo bwatangiye kwinjira mu mareta. Nubwo leta nayo hari ibindi yazanye nka impact mu itorero bitesha itorero umurongo, ariko nanone leta ziri mu bwami bwa Kristo. Nicyo gituma umwami wese n'umutegetsi wese
utazaja muri ubwami bwa Kristo ngo abwumvire tibuzamushobokera ariko mu president wese uko isi ubisunga Kristo ubwami bwe buzagenda neza kuko buzaba buri muri systeme y'Imana nibuye rizaba rihari kagara abazaribamo bazarikomereramo Imana ibafashe kandi bamugisha turabashimiye kuri kirana kigice cya karindwi natukirangirije ku nyamaswa zine zo mu sura ya karindwi ya Danieli Imana ibamugisha kubana natwe no kudukurikira mu isura zisigaye mwari kumwe na Pastor Emmanuel mukoresheya na subscribe muhereze abandi nabo bumve kandi namwe mukanda uhanza tukora konzogera mwashukurikirana ibiganiro byacu Imana ibamugisha kandi bakomeze amen.